umwana rero uriya mwana ukubagana ni umunyamatsiko ufite ubwenge bwo gushaka kumenya ikintu kiva mu kindi. Yego. Cyo gituma uzasanga umwana ashobora gufata, ndavuga urugero rumwe sina rwiza cyane, ariko uzabibona kenshi. Aba bana bato iyo barimo bakura ashobora gufata nk'igikombe nk'iki cyangwa se ikiyiko cyangwa remote akagenda akayituburira muri toilette agaflashinga. Urumva arashaka kureba ikintu kiri buve muri bya cyangwa icupa cyangwa iki. Twe hari umuhungu wacu wigeze guterura ishu, urabona aragenda ayitereka muri toilette araflashinga yanga kugenda, cyagisha kigera ubusa baza kuyibona nyine barabaza ninde wabikoze, wa wundi ukubagana. Hari n'abajugunyamo utugenda ariko bakabona byazibye nawe. Noneho ibyo byose narabibonye, amarimoti n'ibyo n'ibindi n'ibiyiko n'amafurusheti byose. Niki abareba uburyo baflashinga amazi akagenda agashaka kureba niki kindi cagenda nyuma y'amazi. So ubwo rero gukubaganye ntabwo ari ikimenyetso kibi cy'uko umwana atari umuntu muzima. Hari abantu bategeza nk'umwana ukubagana ni umurwayi afite tubazo two mu mutwe. Uriya mwana ahubwo akeneye umuntu umufasha kudirectinga bwa bwenge ahashaka ku explore. Mushakira ibintu bimufasha kudevelopa twa tuntu tw'ubushakashatsi no gushaka kumenya afite muri we. Reba ibyo yakunda, ubikurikirane neza, ujane nawe ubane nawe mu rugendo rwiwe kugira ngo aze kuzahura n'ikintu azasanga koko muri bwa bushakashatsi bwe bwa bwenge bwinshi mu kubaganisha, kuko ntabwo ari ubusa butuma umuntu aguma kugira gutya. Haba hari amatsiko, hari ikintu ashaka kubona. Tari interese n'ibintu nabikeya bibaho, nta nafite amatsiko nk'ayo waba mugezi ushaka kwiga no kumenya utuntu twinshi. Wa undi ukubagana akeneye structure, akeneye guidance, akeneye gusa akantu k'akadisipurine umwerekera ku tuntu uko badukora, ariko afite iyo energy. Ariko noneho wa mwana ucecetse udafite energy yo gukora ibintu, njyewe mbona uriya mwana ari we mwana ugoye mu rugo kuruta abandi bose. Njyewe mfite umwe mu bana banje ashobora kwirirwa mu nzu umunsi wose, kabona ntacyo bimubwiye, kandi ababo bagakina basket hanze, he's not interested. Ari muri salo apfa kuba hariho ka televiziyo areba sheni iyo ariyo yose, ushizeho iby'Imana arakurikira, ushireho katuna arakurikirana, nta kintu nta kibazo afite, ni muzima, ni n'umuhungu ugira ubwenge mu ishuri cyane. Ariko uwo muntu niwe usaba nawe attention nyinshi, kuko uwo muntu akeneye boost, akenewe noneho iwe kujana nawe ukamwerekera utuntu kugeza aho umenye aho interest ziwe ziri, aho imbaraga ze, kuko wa wundi ufite energy ugenda akora kuri twose urya umuvumbura kare. Naho wa wundi uhigisha ica akunda acecetse, uriya niwe mwana ugoye kurera. Iyo yarwaye ntubimenye, iyo yarwaye biragoye kubisuzuma hakiri kare. Iyo afite n'akandi kabazo akariko kose biragoye guhita ubimenya. Ushobora gutinda wibwira ko wa mwana ari kwa guceceka kwe, ari bwa buzima bwe butuje, kandi yarwaye, kumbi ikibazo kigeze kure cyangwa se yagize ikindi kibazo icacu cyose. Ariko wa mwana ukubagana iyo acecetse mutamenya there's something wrong. Jewe nemera neza yuko gukubita si cyangwa se punishment katubyite gute, guhana wihanukiriye ntabwo ari uburyo bwiza bwo kurera. Ntabwo ari uburyo bwiza na gatoya. Hariho uburyo bwo kudisciplininga umwana, kumuha discipline niko kurera umwana, apana kumupanishinga. Kumuha discipline ni gute? Ni ukuha umwana directive z'uburyo akora ibintu, ukamubwira ngo ntibakora gutya, bakora gutya. Iki si iki ni iki. Noneho ukamwima amahirwe yo gukora ibibi, ukamuha amahirwe, ukamutunganya mu irembo ryo gukora ibyiza. Yaba atabashije gusohoza bya byiza, uramuganiriza ukamwereka amakosa yabayeho. Ikindi kandi cemewe hano,
ni ukubuza umwana icyo yakundaga gukora. Tuvuga umwana akunda kureba TV show imwe runaka bose bazareba abana akamubwira ati noneho kubera kiriya kintu wakoze kitari cyiza ntayo uri burebe uyu munsi my friend, kandi ukabimubwira mu rurimi rwiza amwereka ko nta burakari ukamubwira ati inshuti yanje tugiye kureba family movie ariko wowe you know gonna be part of it. Kubera iki papa? Kubera ko wakoze amakosa. Urasoma igitabo. Wowe munsi wowe genda fata amazi, ugotomera igikombe cy'amazi ugenda kuryama, tuzavugana ejo kuko wakoze amakosa. Kubera ko wakabije. Wakabije. Ariko abandi turareba movie. Kumva ko amisinze family movie. Abandi bose bagiye kureba internet no umubyeyi mubi. Umubyeyi mubi kabisa. Internet uzuyishura wewe ari bo wishura ariko ntizigira isoni zo kukwereka ibibi. Nibyo. Sibyo? Ibaze noneho wa mwana nibura we urarwana no kutanabibona. Uzi ubwenge ariko wa mwana we yabibonye afite amatsiko y'ibintu byose. Tekereza ko dukwiriye kutaba ababyeyi bareresha internet. Internet izatwicira abana, izaturerera nabi, nimara kuba twicira tuzosanga imyaka twarushe dukora cyane taco twaramiye. Nza mbibona amatorero twe turabashumba usanga abana mu rusengero bose bafite amatelefone bari kuri cartoon, sometime kumva n'indirimbo bahabategera. Umwana nta volume ntaje mbwe ko muri musengero umubyeyi yakamwihorera cartoon igasakuza no mu rusengero. Mu by'ukuri wowe uhareresha uwo mwana iyo internet n'iyo cartoon mu nzu y'Imana no mu rugo iwawe n'ahandi hose mu public places, ahari hose habe no mu cyumba cy'umwana kurahemukira umwana wawe. Ni byiza ngo wewe urebe umwana umurere wewe wenyine kuruta uko wamureresha internet. Nyirasenge w'umwana ntabwo ari telefone na nyirakuru w'umwana si telefone. Ni ukuvuga ngo ni wewe nyirasenge, ni wewe nyirakuru, bana nawe mu buzima bwe bushoboka bwose kuruta kumutiza telefone yawe. Jewe rwose ico kintu kiza kimbabaza. Ni Shape to Shape igarutse, twongeye kubasuhuza amahoro y'Imana bane namwe naharete nk'ibisanzwe. Tugarutse muri cya kiganiro cyacu nkuko bisanzwe mba nabazaniye abatumirwa batandukanye, tukavuga kuri suje zitandukanye, yaba ku bijyanye n'umubiri, amarangamutima, byo mu mwuka. Abo bantu batatu bose baturimo kandi bagomba gukorerwa, bagomba kugendana. Ntuhengame, ntube muri mu mwuka ngo wibagirwe kwivuza, n'urwaye mu mubiri ngo amarangamutima yawe yarapfuye. Byose bigomba kugendana bihagaze neza kugira ngo umuntu abe yuzuye kandi ashyitse. Rero uyu munsi nabazaniye umutumirwa udasanzwe, ni umukozi w'Imana ufite impact nini cyane hano muri Edmonton. Tumaze imyaka myinshi tumwitegereza aganira, yigisha, afasha hirya no hino mu gutabara, mu kubana n'abantu hafi na hafi. Ni umuntu ufite umumaro cyane uno mujyi. Rero uyu munsi twagira ubuntu bwo kumugira hano muri Shape to Shape. Karibu Bishop. Murakoze cyane. Turashimye ku butumire bwanyu kandi twishimiye kuba hano kuri Shape to Shape. Amen. Karibu cyane. Agiye kutuganiriza uyu munsi ku bintu bijyanye n'abana. Ni umupapa ukunda abana cyane kandi afite n'abana, afite n'itorero ayoboye, itorero rya Goshen. Nibyo niryo berewe umuyobozi. Goshen irahari kuri YouTube, right? Irahari, Facebook, I guess. Irahari hose. Goshen Church Edmonton. Niko? Goshen Evangelical Church of Goshen Evangelical Church, yes. Muri Edmonton. Abashaka gukurikira wenda turaza kubashyiraho link hasi muzajye mubakurikira. Bagira amateraniro meza, bagira gushima Imana, ubuhamya, ibintu bitandukanye, barasirimba. Ni abakozi b'Imana dukunda cyane, tujya tubakurikira. Rero turamwakiriye ngo umunsi tuganirize ku bintu bijyanye n'uburere bw'abana. Ni ibintu twaganiriye nawe twumva arabivuga neza nk'umuntu ubizi. Pastor, umubyeyi afite abana ariko baracyari batoya, ariko batangiye no kumenya akenge. Buriya wa mwana uri hagati ya 0 n'imyaka 2
twavuga ngo biba bikigendeka ariko hari uwatangiye gukubagana byo twita twebwe gukubagana hari uwatangiye guca akenge hari uwatangiye kumenya uko acokoza kiriya na kiriya uriya mwana turamutwara gute mu nzu usanga ababyeyi basaze umwana wongera kubagana yirirwa acomora ibintu yirirwa agira ibi ariko abatwara amagare mu rugo mu nzu akagonga inkuta akagonga ibintu byose uyu mwana turamenya tumufata gute tuganirize. Okay, murakoze cyane turashimye nkuko twari tubivuze ku butumire yego no kuba hano kugira ngo tuganire namwe tugane n'abandi benshi badukurikiye yaba ari abatuye hano Edmonton cyangwa n'abatuye n'ahandi hirya no hino hose muri bino bihugu turimo dusaba umwanya mu bana byatumye tugira n'akanya ko kwitegereza abana buriya tekereza ko abantu bari iriya iwacu muri Afurika si bose hariho bamwe bafite uwo mwanya ariko kenshi wasangaga ababyeyi batagira na connection nini n'abana ahubwo ugasanga nk'abakozi bo mu rugo ababarera babajyana ku ishuri ugasanga nibo bazi ubuzima bwa wa mwana umubyeyi wenda akaba umuprovider nyine mu rugo kuzana ibitunga abana ariko kijanye n'ibindi byose bikurikirana wa mwana keretse iyo amaze kugera hejuru mu mashuri bisaba ko wenda umubyeyi agira ibyo participamo mu biki byo kumenya ubuzima bwa wa mwana ku ishuri ariko inaha twebwe nitwe bakozi bo mu rugo nitwe byose nitwe barezi nitwe tubajyana ku ishuri tukabatora ku ishuri tukabana nabo tukabafasha ama homework tukabana nabo mu buzima bwa buri munsi rero bituma nyine tumenya utwo tuntu n'utundi tw'abana kumenya abana bakubagana kumenya abadakubagana kumenya abitwara neza n'abafite challenges zo mu buzima nyine bisanzwe rero nico ngira ngo wari wasabye ko tuganira cyane rwose we ntaranaganira naje ndi umupapa nkuko wabivuze yego amazina ni Eugene Makombe wenda abanzi barayazi ariko batanzi wenda ayo niyo mazina yanje ndi umushumba nkuko wabivuze ikindi kandi nkaba n'umubyeyi mfite abana 4 baracari bakeya ndacifuza ko Imana yampereza abandi wenda kandeke kuvuga umubare kuko hari tagira abahamuka baje kugira ikibazo ariko turacari ko dusaba Imana kugira ngo izaduhe urubyaro rundi rurengeye kuko biriravuga ngo abana ni umwandu n'umugisha turuka kuri uva ku Mana so kugira benshi ngo ni kidasanzwe rero tuganira ku mwana muzi ukuri nkuko wabimbwiye ino twaje muri bino bihugu turimo twegereye abana twamenya abana tubona uburyo abana bacu bahura n'ibibazo guhera mu butoya bwabo no kunasobanukirwa cyane si umwana akura bigenze gute nibiye impamvu twe tumenye ubu nyine ko umwana kubagana nuko tubana nawe tumwitegereza urabyuka ukamutegura ukaburi buri kimwe cyose noneho ukazaga kumenya ko wa mwana kubagana ariko iri iwacu umukozi niwe uzi umwana kubagana icyo rero nshaka kuvuga cyane abana barimo uburyo wenda nka 3 hariho kandi wenda turebe nk'abana b'iciciro gitoya uwo mwana ukubagana hariho n'umwana udakubagana uri hagati donc twavuga ngo ni moyenne ntakubagana cyane aranumva unamubujije arabireka hakaba n'uwundi utuje pe nawe utuje ku rundi rwego nago rusa nkaho rukabije abo bana bose ubafite mu rugo zaba ari nizihe challenge wahura nazo ni gute wagerageza kubana nabo bantu kugira ngo bafashe icambere turenze nk'uwo mwana wa mbere ukubagana mu kusuzuma kwanje nk'umuntu ufite nanje mfite izo ngeri nkubwiye z'abakubagana bitonzemo n'abandi batuje cyane umwana ukubagana uko njewe mubona iyo nsuzumye iyo nitegereje mbona umwana ukubagana afite ubwenge bwinshi cyane afite amatsiko yo kumenya buri kimwe cyose uko nukuri nimba abona hari ibintu biraha z'ama electronics ama devices atandukanye n'utundi
ashaka kudupima twa tuntu kureba ikiri buvukemo kiri buvemo. Njyewe nkiri muto ariko sinari muto cyane, nigeze kugira amatsiko yo kumenya aya masinga tubona avamo umuriro tukawucana. Umuntu aramutse yakozeho habiki. Yego. Nk'ahantu twabaga mu rugo hari amasinga bene ayo ya interrupteur nyine, ariko adapfutse yafunguye. Ndagenda nkoraho. Si ya level yo gukubagana tuvuga. Nugushaka gukubagana, nugushaka kumenya birenzeho. Nubwo uzi ngo na amatara yatubona acana umuco ukaba tibihagije, hari ushaka kumenya iyo substance ico yakora bigenda bite kugira ngo biriya bintu bize kwaka icambere nabanje kuyahuza. Uyahujije gutya haba akantu kagasirika ndaturika. Okay, ndatandukana basike nkoze kuri kamwe kwako byagenda koraho biramfata. Urabona umuriro urankubita, mbona kumenya ko cakintu ari kibicana si cyo gukinisha. Umwana rero uriya mwana ukubagana ni umunyamatsiko ufite ubwenge bwo gushaka kumenya ikintu kiva mu kindi. Cyo gituma uzasanga umwana ashobora gufata, ndavuga urugero rumwe sinarwiza cyane, ariko uzabibona kenshi. Aba bana bato iyo barimo bakura ashobora gufata nk'igikombe nk'iki cyangwa se ikiyiko cyangwa remote, akagenda akayitubura muri toilette agaflashinga. Urumva arashaka kureba ikintu kiri buve muri bya cyangwa icupa cyangwa iki. Twe hari umuhungu wacu wigeze guterura ishu, urabona aragenda ayitereka muri toilette araflashinga, yanga kugenda baza kuyibona nyine. Barabaza ninde wabikoze, wa wundi ukubagana. Hari n'abajugunyamo utugenda ariko ukabona byazibye nawe. Noneho ibyo byose narabibonye, amarimoti n'ibyo n'ibindi n'ibiyiko n'amafurusheti byose. Niki abareba uburyo baflashinga amazi akagenda, agashaka kureba niki kindi cagenda nyuma y'amazi. So ubwo rero bukubaganye ntabwo ari ikimenyetso kibi cy'uko umwana atari umuntu muzima. Hari abantu bategeza nk'umwana ukubagana ni umurwayi afite tubazo two mu mutwe. Uriya mwana ahubwo akeneye umuntu umufasha kudirectinga bwa bwenge ahashaka ku explore. Mushakira ibintu bimufasha kudevelopa twa tuntu tw'ubushakashatsi no gushaka kumenya afite muri we. Reba ibyo yakunda, ubikurikirane neza, ujane nawe ubane nawe mu rugendo rwiwe kugira ngo aze kuzahura n'ikintu azasanga koko muri bwa bushakashatsi bwe bwa bwenge bwinshi mu kubaganisha, kuko ntabwo ari ubusa butuma umuntu aguma kugira gutya. Haba hari amatsiko, hari ikintu ashaka kubona, hari energy afite, hari icyo ashaka guproducinga muri ya energy yiwe. Ari byo rero bituma kubita hariya. Uwo muntu akeneye undi umugayidinga, umwerekera, umuhica akora. Pastor, hari n'aburira intebe. Haraburira intebe ukabona umubonye hejuru y'akabati. Hari abana bakubagana muri ubwo buryo nabwo. Nta nsinga wenda yagiyemo, ariko ukabona biri too much, n'akariya akana akaba yakurira akajyaho hejuru ukamusangaho. Uriya ni energy biri kumukoreramo. Uriya ni energy. Icyo ni icya mbere. Uriya ikindi kintu buriya bakeneye nuko arasikinga attention. Arabizi neza ko niyo urira kuri ka kabati umubyeyi aravuga ati so and so deka kera umuhaye yarakeneye. Ni nko kuvuga ngo ndashaka kumbona tubane nawe. Hari ikintu, hari ukubana n'umwana, kuba uri kumwe nawe hariho no kuba mu mwana. Ntuzi ko bajya bavuga ngo yasigaye mu bana. Hariho no kuvuga ngo ari mu bana, yabasigayemo kugira ngo umupolisi naza asange hariho umuntu mukuru uri kumwe n'abana. Ariko noneho hari undi uri mu bana. Kuba mu bana ni gute? Ni igihe wiyonvolvinze mu bikorwa by'abana,
noneho ugasa nabo ugakora nkabo kugira ngo mujanirane noneho ubagayidinge ariko wabaye nkabo niko kuba mu bana buriya ico si abantu wenda ntibazacumva kimwe uvuga ngo nta kinage mu mwicarane kinene uzobibona nk'inahangaha abazungu barabikora cyane ugasanga umuntu yicaye hasi n'umwana bari mu musenyi barimo baragira gute na gute nukuba mu mwana apana kubana n'abana kuko kubana n'abana nukwatendinga gusa aho abana bari ariko utari involved muri bo just kubaho hantu kugira ngo nihagira systeme securitairiza isange hariho umuntu kameme uri umwadiri uhari ariko iyo ubaye mu bana ni ukuvuga ngo nuko we ubaye involved muri bo noneho ukaza ukorana igikorwa nabo bakajana ni nabwo umwana aza kumva muri iyo dutonganya abana babandi bakubagana twavugaga tukamubuza ikintu warangiza ukikomereza uzareba kenshi arongera kuko ntiwakimubujije umuhaye ikindi akora cyangwa umuhaye direction y'uburyo wenda ashobora no kubikora rero abo bana bakubagana nje ndabakunda mbonamo ubwenge mbonamo nanone no gushaka kunereka ko ankeneye kugira ngo ngira ico nkorana nawe ngira ubuzima bwiwe ni involvingamo kugira ngo abe atashe kuri nje kurusha kuba atashe kuri za ntebe arimo yurira na bya bindi byose by'ibikosa twebwe tubona hari byasimbura wa mwanya wo gukora amakosa iyo nabanye nawe hari akantu njye mbona abazungu bakora keza kagoroba ukabona barimo baragenda mu mihanda n'utwana ku tugare n'imbwa bashoreye byose bakagira umwanya wo kujya hanze bakabasohora as a family nanyiza bagataha umwana ya energy buriya ririya mbwa ngo batayisohoye hari amadega yakora hari ibintu byinshi intebe yagira ibiki ariko bagomba kuyisohora every day hari urumva ico kera no kubana no kuba mu bana kuba mu bana community yacu ibyo ntabwo tubikora cyane ntaco tukora tubibona ari ibintu by'abazungu ziriya marche n'ibicyako twebwe sinzi niba ari umunaniro niba ari mfite reka nange urugero ruto anje mfite umuhungu mu bahungu banje azampamagara akambwira ngo urataha ryari uno munsi kamubwira ati se dushobora gukora iki kintu nutaha yego wenda nkamubwira ati sindi bubone umwanya kuko ndaja mu kiganiro ahantu yego okay ejo akongera akambaza ngo se none uyu munsi urataha ryari papa ndataha amasaha dushobora kujya swimming iyo muhakaniye inshuro zitatu kamubwira ngo no simboneka mfite ibi buzabuca akambwira ati urabizi twarakubuze kandi mutowe ati n'iryari tuzabona umwanya ngo tujane nawe kandi uko niko abwira na mama we uwo muntu akeneye iki umwanya nakubagana rero si ukubera ko ari byo yarashaka ni absence y'abagomba kumudirecting rero uwo mwanya turakeneye dukwiriye ababyeyi tuhaturerera hano dukwiriye kubona uwo mwanya kugira ngo wa mwana ntitumwite umukubaganyi ahubwo tumwite umushakashatsi wo gushaka kumenya nitumara tumujane muri rwa rugendo rwo kumuherekeza kugira ngo ibyo ashaka kumenya abandi n'ahangaho ubundi baza bamenya ico umwana azabaco akiri mu butoya muri kwa kumwitegereza muri kwa gukubagana iyo bari energy zamuhesha kuba umusportif sibyo iyo bari gushaka kumenya ibintu uko babikora n'ibindi akaba yabyiga hakiri kare akabasha kubimenya ariko twebwe kuko tutabaherekeza dushaka kubacecekesha turashaka ngo batuze kandi bariye banyoye bafite energy ntaco zakoze cyane cyane nk'inahangaha urabona abana bacu baba mu mazu namwe murabafite umwana ari muri grande vacances ari hano mu rugo arabyukira mu rugo agafata breakfast lunch akaguma taje hanze noneho rero yakina mu rugo mukamubuza iwanje baza bakina basket mu nzu sometime bakagenda nk'ariya mu gakoridoro bagatererana umupira bagakina ni nko kuvuga ati ubu twagombye kuba turi muri tere n'ababyeyi none twabuze utujana rero urasanga mu by'ukuri hari
imikino imwe y'abana tudakunda ariko ifite icyo isobanuye yego ni indiketa kuri twebwe ababyeyi ko twagombye kubona uburyo ki tubahindurira ubwo buzima. hari uwajya batubwira ngo hari uwambwiye ngo yashwanyuzaga akaradiyo ka papa we nanabwana ukuntu waba bumeze butoya wagafata ibuye umva buri vise akamenya aho yarivanye yangiza akongera akabiteranya ashaka kumva umuntu uvugiramo. Ubu ni umu enjeniyeri w'igitangaza. ubu ni umu enjeniyeri. nigeze kubona umuntu w'umugabo mukuru utari umwana afata isaha y'undi muntu w'inshuti yanje simuvuga nawe aba hano turanabana arayireba abona ni isaha nziza ariko umugabo nawe ni umuntu w'umunyabwenge w'igitangaza ndamuzi arayifungura twari twagiye icyo gihe twabaga i Nairobi arayifungura yose arayitanyaguza arayirambika ku meza aza kunanirwa kwiteranya noneho tuhagaze amaze byagenze gute isaha byagenze ati nije wayifunguye washakaga iki ati hari experience nashaka kubona nabonaga uburyo ibintu yabigenda muri yo shaka kureba exactement byaribyo ndayifungura rero none nananiwe kwiteranya niba muzayijana bakayiteranya niba muyita uwo ni umuntu mukuru ariko noneho tubifate umwana nawe abonye telefone cyangwa se radio nk'uko cyangwa n'akandi ka device akariko kose mu by'ukuri ikintu cya mbere akora ni ugushaka gufungura kureba n'amatsiko n'ubwenge aho niho havamo ubushakashatsi bw'abantu iyo umuntu arebye none se nk'ubundi fréquence twebwe abantu bakuru uzi ko iriya mirongo ari ihesha radio kuvuga kuko wagiye ku murongo wayo nyine aho icana ufata ariko iwe izo ntaragera kuri ubwo bwenge bwo kubasha kumenya ngo hariho shene bafashe kuri ino mirongo iyi ni akumva umuntu arimo arayivugira amakafata uyu muntu ari urumva kuyifungura kwe niko kuzamuhesha kumenya nta muntu urimo muri iyi radio uwo muntu rero arahandi hantu ariho nshaka kumenya uko akura atera intambwe azamenya yuko wa muntu ataba muri radio ari muri studio somewhere kugira rero ngo bibagereho izo frequences nizo zituma zibahesha ko babasha kumva wa muntu n'ubwenge. Donc bisaba ngo vre muri ya muhamagaro witegereze muri kwa gukina urebe ko nakora ibintu wibifata nkaho ari ibintu bibi wifata umwana ukubagana rwose ko ari ikintu kibi ahubwo ufata uyu mwana nk'umunyabwenge urimo experiment ashaka kumenya what's going on uwo muntu jewe numva ariko nje namufata. Pastor tujya tugira defo nanone mu banyafrika niba ariko nabivuga tukumva ko ziriya siporo zagenewe abazungu kandi bakayeba basketeri bakomeye cyangwa abantu bakora siporo zikomeye ariko mu by'ukuri wenda natwe bishoboka kuba ko abana bacu baba baravukiye ahangaha sibyo aho ugasanga nk'umwana arangije secondaire ari kukubwira ko ashaka kujya kwiga umupira kujya gutera agapira kabona umubyeyi yumvisha ikintu kitabaho nta soni zaya kwiga kontabilite nirimo amafaranga uzabe docteur uba docteur ngo ukina umupira uzakugeza he kandi wenda umwana we nibyo bintu nyine kuva ari umwana yabyiyumvishemo waranamufasha ukamujyana ku mupira wenda ari ugasanga unaniwe kumudirectinga ngo akomereza aho yarari sanga yize ibintu atashakaga kandi bitari vraiment muri ntoza ye na gatoya adakunze na gatoya uwo mubyeyi wamugiriye nama nabo barahari ico ni kibazo iyo challenge nabo nayo mu minsi ishize ni nabo benshi kuko twebwe ntabwo twigira kumenya abenshi muri twe twigira kugira ngo tushake ubuzima tubona amafaranga niko dutekereza kandi ubuzima nta n'uwakurangiye aho buri buraho buri kandi aho buri umuntu wese yoca mu nzira yakabugeraho. Rero hari umusore umwe wacu kera sinakera hacana iyo mvuze ngo kera guzugira mu none niko muri za 80 kandi ni za 2 n'ibindi ariko niho kera hanje nyine hashoboka noneho ngo yarangije secondaire ashaka kuja kwiga theology iwabo baramwangira baramubwira ngo ugomba kwiga pedagogy aje kuba umwarimu kuko
niyo section yari ihari kandi yafashaga abantu ko narangiza none ngira ngo yaragiye muri secondaire sinibuka nk'ibyo bintu baramubwira ngo yige pedagogy aho kuje kwiga theology noneho yumva ntibimurimo ashaka kuja kwiga bibiliya noneho ngo aza kwegera umupasiteri umwe w'iwabo aramaze ati se pasiteri umuhamagaro niki umupasiteri aramubwira ati umuhamagaro sinabona ukuntu nkukubwira mu rurimi rwacu ndakubwira mu Giswahili yego aramubwira ngo umuhamagaro mu Giswahili ngo biravuga ngo ni musukumo wa ndani ni ikintu kiririya indani muri wewe kigupushinga to do something yego aramubwira ati uwo rero ni unyishe ati kuko nashatse kwiga ijambo ry'Imana ariko ababyeyi baranangira ngo nige pedagogy nzabe mwarimu ico gihe yaradusanze ahantu twari Nairobi yaje kwiga theology ari umuhungu nanutse cyane aratubwira ngo ukumumbona naje kwiga theology ubu bunano burashira nzabyibuha kubera ko nagiye muri domaine yico nshaka kubaca niki nshaka kuvuga muri kino kintu no kuvuga ngo kwiga umwuga umwana atahisemo yahitiwemo n'umubyeyi sintekereza ko ari ikintu ciza biramwica ashobora no kwiga ya domaine akayirangiza rwose akabona degree akabona masters yarangiza ntabikoremo na gato kuko si ibintu bimurimo pastor nk'uwo mwana kuva namumenya afite kandi namumenya ari muto muza afite agapira hora honda ku rukuta ahubwo ako gapira nyine agafataga buri munsi akagahisha ako gapira kawe karongeye amanywa nijoro gutyo yaba ari mu cyumba ku rukuta yaba ari hanze ahantu hose aborana agapira mu mufuka kugira mama atagatwara none araje secondaire ati ndashaka kujya kwiga umupira na coach wanjye kuko aba no mu sport yabyo na coach wanjye arimo arambwira yewe sa mama no nago mbikozwa ntekereza nje uko dukwiriye gufavoriza abana amahirwe yo guhitamo icyo bashaka mu by'ukuri hari ibyo twabafasha mu rugendo rwo kuzamuka wenda ukamuhama option arimo na yandi yiwe nimba hari nk'uburyo wamuhereza 3 akazahitamo ni byiza cyane ariko kwama umuhitiramo ikintu kimwe wewe jewe nakuze numva nifuza ko muri famille yaje habamo umudokiteri so ndashaka ngo wewe you have to be a medical doctor uyu wundi azabe umu engineer uriya wundi nzambaza abahungu banje ndabaza se urashaka kubiki umwe nyine arambwira ati jewe numva nzakina basket zanumva basket ariwo ikintu canje nzaba mu basketer nzaje gukina muri NBA nje sinanizi nani ati nindangiza nzaba umukire nzaba umuntu ukomeye okay baza mugenzi wewe umva ati jewe numva nzaba umu engineer kazano drawing amazu uburyo bubaka amazu n'ibiki byose kabihereza abaja kuri ntuze bakaja umva nyine aka gatipe naka boss karashaka kuzaza ka drawing kuri computer gusa nagahereza abandi bari abaje gukora n'amaboko bakaja kubikora noneho mbaza wa gatatu ndamaze se wowe wumva uzabiki arareba arambwira ati jewe numva ntaba pasteur nkawe je numva byibure naba nk'umupolisi urumva donc buri muntu afite akantu yiyumvamo noneho tukaganira mugaseka mugatera urwenya ariko nimba koko yumva abikomeje ko yaba umupolisi why not ni umwuga yawigira agafasha communauté zose hakaba umukozi wa leta kimwe n'abandi bose undi nawe ushaka gukina umupira yawukina yawushizemo umwete wiwe bikazamugeza kure bikazamutunga nk'uko natwe dutunzwe n'ibyo dukora so numva rero amahitamo y'umwana akwiriye kuba priorite no kumushigikira noneho mu byahitemo kandi ntekereza ko iyo umuntu yahawe imbaraga support kuri bya bindi akunda abikora neza kandi ibyo tudashoboye nk'abanyafurika usanga wenda natwe
tutabifitemo ubumenyi cyane ariko hari ahantu ushobora kujya kubaza hano muri ibi bihugu dufite information nawe yakwegereye n'undi yamwegereye yamubwira ahantu yajya agasanga izo information zo gufasha hari iyo tunabahaye n'amahirwe twebwe tutabafungiye ngo bakore ibyo dushaka bagira umwete wo gushaka information kuko aba bana ibi bintu tuvuga bimwe hari ibyo tutazi ntabwo turi bamwe nabo bazi ubwenge cyane ntabwo turi bamwe rwose wewe warerewe muri village mu giturage mu cyaro Samuel naje nuko nguko kurira aho ngaho nza kuzina handi umuntu mukuru mfite uburyo kera culture yanje hari ukuntu yamaze kunshapinga ni nako kuntu numva nshaka numva ariko kwiza cyane uyu muntu we yavukiye hano so ntabwo ari njewe ni umunyakanada wa hano ufite imitekerereze n'imyumvire n'imikorere ya hano uwo muntu rero ninshaka kumukurura ngo mugire nk'uko njewe nakuze nabayeho bizaba ingorane zikomeye cyane tuzarwana intambara tutazanesha kandi itazotugirira inyungu twebwe nk'ababyeyi yego itazanagirira inyungu n'abana so urumva rero birasaba ko tujana n'impinduka no kumenya umuco waho turi kumenya umuco waho turi nizo mpinduka narimvuze impinduka twazigezemo kandi izo ntizihinduka nyine zihoraho niho dutuye uwo mwana avukiye hano amateka yiwe yose ni hano kandi guhitamo kwiwe kurajana n'ahari donc twebwe tuvuge niba umuntu yarigagiriye iwacu kiga domaine imwe runaka nyine kuko ushaka kuzaba umuinfirmier umudokiteri ukavura abantu ukagira ute niho hari amafaranga ni domaine waguzi ngo sinzabura akazi ariko hano siyo yonyine irimo amafaranga hano iwacu urabizi urugero rutoya abantu bakina hockey baza baritayaringa bafite 35 years wow nubwo tunitana agahita 35 akaritayaringa akaja kuryama no gukina golf akaruhuka ninde mudokiteri hano zuritayaringa kuri age 35 nta numwe turabazi mu bitaro bari mu ma 65 bakihaye bakora so ni ukuvuga ngo rero niba umuntu ukina hockey iriya game yo gukubita ikintu gutya bakanyerera muri iriya ice ashobora kubona amafaranga abasha kuzamutunga for the rest of the life afite imyaka 35 ni ukuvuga ngo domaine zose iyo yahitamo yayikunze yamugirira umumaro rero si ngombwa ngo tubahitiremo cyane keretse ashaka kubaza ngo ese papa cyangwa se mama ibi bintu byombi ndabishobora ndanabikunda to the same level wumva kuri wewe ubaye njewe kuko abana bino nabyo iyo ntuze barayigira uramutse ubaye njewe wahitamo iyihe naho niba ushobora kuvuga tokereka reka mbitekerezeho nje mu mwanya we ndebe ico nahitamo ukamubwira toke iki ni ciza n'iki ni ciza kibalansa muri ibi n'ikibalansa muri ibi nje numva kuri nje nahitamo iki nkurikije nuko nkuzi nuko nkubona nuku kwawe ibi ngibi wabifitingamo much better ibyo ngibyo wabimufasha ariko tutabaye bababyeyi bavuga ngo no twaje nta kugira ngo duhindure ubuzima so you have to do this iyo niyo concept dufite mu zukuri abenshi barashaka ngo duhite duhindura ibintu byose kandi turi generation buriya ya mbere ibintu byose ntabwo byahinduka nkuko tubishaka pastor uyu mwana ujunjamye reka mugite kujunjama utavuga utamenya ibye wenda nta nubwo ari umuswa cyane mu ishuri aragerageza ariko ubona nta kintu kimwenteresa uyu we turamwexita gute turamwinjiza muri ibyo bintu turi kuvuga gute uriya mwana jewe niwe mwana nza mbona ugoye cyane rwose ukabona nta interesa kuko uriya muntu tari interese n'ibintu nabikeya bibaho nta nafite amatsiko nkayo waba mugezi ushaka kwiga no kumenya utuntu twinshi wa undi ukubagana akeneye structure akeneye guidance akeneye gusa akantu k'akadiscipline umwerekera ku tuntu ko badukora
ariko afite iyo energy ariko noneho wa mwana ucecetse udafite energy yo gukora ibintu njyewe mbona uriya mwana ari we mwana ugoye mu rugo kuruta abandi bose njyewe mfite umwe mu bana banje ashobora kwirirwa mu nzu umunsi wose kabona ntacyo bimubwiye kandi ababo bagakina basket hanze he's not interested ari muri salo fa kuba hariho ka televiziyo areba sheni yari yose ushizeho iby'Imana arakurikira ashire ukatuna arakurikirana nta kintu nta kibazo afite ni muzima ni n'umuhungu ugira ubwenge mu ishuri cyane ariko uwo muntu ni usaba nawe attention nyinshi kuko uwo muntu akeneye boost akenewe noneho iwe kujana nawe ukamwerekera utuntu kugeza aho umenye aho interest ziwe ziri aho imbaraga ze kuko wa wundi ufite energy ugenda akora kuri twose urya umuvumbura kare naho wa wundi uhigisha ica kunda acecetse uriya niwe mwana ugoye kure niyo yarwaye ntubimenye iyo yarwaye biragoye kubisuzuma hakiri kare iyo afite n'akandi kabaza kariko kose biragoye guhita ubimenya ushobora gutinda wibwira ko wa mwana ari kwa guceceka kwe ari bwa buzima bwe butuje kandi yarwaye kumbi ikibazo kigeze kure cyangwa se yagize ikindi kibazo icacu cyose ariko wa mwana ukubagana iyo acecetse mutamenya there's something wrong aranataka kuko we ubuzima bwe nyine busaba buhorana arakubwira ati I'm not feeling good kuko nawe arumva hari ibintu byapfuye ntakiyaba we ntakiyakora bijyabye ariko wa wundi ucecetse biragora ko asohora wa mwuka wo kuvuga ngo atakavuga ngo ndumva ntameze neza wa mwana rero ikintu asaba arasaba umwanya munini kuruta wa wundi kubagana munini rwose kwicarana nawe kureba utwo yokunda kumuzanira udutandukanye twinshi kumujana ku ma location atandukanye arimo ibintu byinshi ukagenda ureba aho ijisho ryiwe ripika cyane ku bintu kugira ngo wenda ariho uzakomeza umwerekera umujana cyane nk'uwo muhungu wanje takunda ibindi byose ayo magemu ntayakunda n'ibiki byose ariko akunda koga iyo tuvuze swimming ubona awakens up kabisa ukabona ari interested no kugenda kandi mwagera muri swimming ukabona atangiye kubwira bakabwira ati kiriya gikora iki ukabona nta interesse donc ukabona ababo barashaka kuja ahantu hamwe bakomeze ba swimming muri wave mu biki akavuga ati no ja muri wave for 30 minutes numarujemo uje hariya muri sauna ugende muri steam zikora iki sauna ikora iki hot ikora iki ngiki uvuga ngo arabizi ariko we ntashaka kubivumbura arabizi ariko nukuvuga ngo iyo mutabigiyemo ntabijyamo arigumira muzi ni nko kukubwira ngo jewe ibi bindi byose bikorwa hano mu rugo I'm not interested unless if we go swimming nukuvuga ngo wa muntu rero kubera ko namenye kwako kiwe ko guceceka byibura naje kumenya ko akunda koga ubimuha kenshi niwe nababo baprofita kubera we kugira ngo nawe abe involved muri bya bintu kandi arabizi ntunamenye n'ukuntu abyiga no koga ariko iyo tugeze urabona azi koga rwose kuko nawe ni akantu ke nyine ikunda ariko urumva arasaba we kushakisha kandi akunda naho awundi kubagana tugashakisha ni mwendere gucyuka kagwaho kuko we aragera ahantu uze kubona arahatinze none ashaka kuba mukuru ubone tahashaka kwava vuba bene ko nguko so umwana niwe nje birasaba kumukurikirana kugeza kuri level vraiment yo hejuru kumukurikirana cyane rwose meme no ku mashuri no kamukurikirana cyane kabazibse kuko ashobora kuba uko yitonda mu rugo nimba ari nako yitonda no mu ishuri igihe cinshi ibintu byinshi bizamucaho abanyeshuri benshi bashobora kutamwitwaraho neza kubera ko ari umuntu uri super quiet akicecekera akagenda arengana mu bintu byinshi cyane uwo rero akababara bisaba kumukurikirana cyane kandi wenda uri umuntu uri active ugara no ku ishuri ukabibwira n'umwarimu wiwe kugira ngo umenye no kumuvugisha kenshi yatavuye ku ishuri ukamuganiriza mukavugana ishuri byawe bimeze bite nuko abasha kugenda kubohoka ugahoro gahoro akagenda guha amakuru bikaguhesha rero ko nawe aza kugera aho asanga ko wewe wavumbuye uwo ari we bikakorohera ko azozana kominika nawe cyane so iyo ni boost
uwo nguwo nico abakeneye cyane. Naho wa wundi wumvira arumvira nyine kuko nawe ateye uko nguko, ariko nawe ntibivuga ko nawe yareka atakenera hera. Wenda yumviye ubu nyine ariko atabonye directive nawe uko agenda akura bizagenda bimuvamo, bisaba ko nawe nanone ubwira uko umuhoza ijisho. Abana bakeneye umwanya w'ababyeyi kuruta ibindi byose. Twe gusa nyine umwanya wacu munini twawushize mu mirimo, twibagirwa abana, noneho dutangira no kubareresha amatelefone n'ibindi n'ibindi. Pastor, uragira inama yihe umubyeyi udashaka kwiyentereza kuri culture ya hano, yumva ibi bintu rwose kandi ni hari gukuriza abana nibyo bari gukora byose bari kubikora mu muco wa hano, turabanyarwanda turabarundi turabake, ariko umuco ni hano nyine niho ari. Nitutawumva ntabwo tuzabasha kumenya ibintu biri kubera muri mwana n'ibiki, kucyo ameze gutya, kucyo simvuze ngo tubi mu muco wacu, ni ngombwa cyane pe, ni ngombwa cyane, ariko twebwe natwe twiguriye tuse nk'aba batanga imbere. Turamugira inama cyo umubyeyi uri kategori kavuga ati oya bajye bankura iyo mico yabo, arashaka kuzana bya bihano by'ibinyafrika. Hari izo bintu tuba turimo twibesha, turibesha cyane, kuko ndiwokuramo abana umuco w'ahantu bavukiye banakuriye bamenye ubwenge. Azakwereka twebwe tuzadutekereza ngo ni wigisha umwana ururimi donc ngo yamenye umuco w'iwanyu, ntaho bihuriye. Ururimi ni ukuvuga, umuco ni practice. Rero ni ukuvuga ngo nta nari gatoya mu rugo twigisha abantu ururimi kugira ngo dukomereke nabo mu rurimi rwacu, ariko cyane ntitubatinze mu muco wacu, tubatinze mu muco wa hano. Kuko umuco wa hano abantu benshi bazi ko umuco wa hano ari mubi, ariko si mubi. Umuco erega ikintu kimwe abantu bataza banamenyaho gatoya, wenda jewe mfite uko nzumva kwanje kandi nundi nawe nanone afite uburyo bw'abyumva. Muri uyu muntu agira imico myinshi, umuntu agira imico myinshi, kandi buri muco ugira ibibi n'ibyiza, ugira ibibi n'ibyiza. Reka maze nguhe urugero, jewe famiye mvukamo dufite umuco wacu, uburyo duteye, kamenya ngo abantu b'iwacu ni abantu batuje bacecetse batavuga amagambo menshi. Iyo akubwiye gutyo aba yarangije, nuko kose aba yavuze. Do not expect ko ari buze gukomeza ku insistinga ku kintu bavuga rimwe, sibyo? Ni n'abantu batavuga cyane, batuje, bakora gutya na gutya. Indi famiye nayo ifite undi muco wabo, baravuga cyane, n'abantu bavuga bihuse, donc bagirana n'ubusabane burenze nk'urugero, ugasanga umwana na papa ukagira ngo none ni aba friends, ntabwo ari papa. Abandi ugasanga habaho gap nini hagati ya se n'umwana. Iyo ni imico y'abantu bisangije. Iyo rero ntabwo ariyo tuba dushaka kwitiranya n'ino mico ya hano. Imico ya hano jewe ntindaho cyane, ni ukureba ngo eske umwana arimo arajana n'iki cyo muri iyi systeme turimo kimufasha mu buzima bwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo turabakura mu muco wacu tubinjize mu muco wa hano, no muco w'abanywa amatabi bagira gute. No, uwo si wo muco. Ni ukureba culture ya Canadian culture ni imeze gute, ni nziza ku ruhe ruhande. Ubwo ruhande rwiza ari bwo tu educatingamo abana to be abantu bo muri societe canadienne kandi beza, sibyo? Kubijyanye n'igihano turabashyiramo gute? Kubijyanye n'igihano turahanuye umwana gute muri umuco wa hano? Mu muco wa hano tutamuhanye kinyafrika. Reka nkubwire ubundi ni kinyafrika. Reka nkubwire habaho uburyo bubiri, habaho punishment, guhana umuntu, kumubabaza, kumukubita, sibyo? Koba kumukubita cyangwa se nyine kumubabariza amarangamutima, ukamutuka, ukagira ute, ukamwima ibiryo akaburara akasonza, kuno kumubabaza. Iyo ni punishment. Ibyo kandi iyo niyo twakuriyemo, iyo niyo twe twakuriyemo. Ariko njewe sinza mbitindaho cyane. Twebwe twakuze twarezwe n'ababyeyi batize, batabaye, si twese, hariho nabize batabaye mu migi cyane ngo bamenye uburyo barera, nabo bareze bibagoye, bigatuma rimwe na rimwe baducisha ako gakoni. Ariko hariho n'ababashe no kurera neza badakubise bakavuga. Ariko njewe nemera neza yuko
gukubita si cyangwa se punishment katubyite gutya guhana wihanukiriye ntabwo ari uburyo bwiza bwo kurera ntabwo ari uburyo bwiza na gatoya hariho uburyo bwo kudisciplininga umwana kumuha discipline niko kurera umwana apana kumupanishinga kumuha discipline ni gute ni ukuha umwana directive z'uburyo akora ibintu ukamubwira ngo ntibakora gutya bakora gutya iki si iki ni iki noneho ukamwima amahirwe yo gukora ibibi ukamuha amahirwe ukamutunganya mu irembo ryo gukora ibyiza yaba atabashije gusohoza bya byiza uramwuganiriza ukamwereka amakosa yabayeho jewe nigeze igihe kimwe gukora amakosa sibyo sindi buyavuge wenda si ngombwa noneho nitega yuko papa yari umupapa witonze cyane utopfa kuguhana ariko umurange maze gukora aya makosa nitega ko papa azampana bikomeye pe ntiyampana ndavuga no nkomeza nitegura ibihano ariko umunsi umwe arampamagara arambwira ngo kiriya kintu wakoze ariko reka nanakivuge kiroroshe ntabwo nanabitinze natwaye abantu babiri kuri moto kandi yari yampaye arambwira ati genda uje kuzana umuntu runaka fata undi mugenzi wanje twari kumwe mu rugo mushira kuri moto ndamujana tuja gutora urya badutumye tuza turi batatu kuri moto kandi ico gihe hari nka 98 ndibwira mu Rwanda nuko ko umupolisi yaza kumufata yari kunyambura iyo moto wenda nubwo bari kuza kwimusubiza ariko deja ryari kosa none umaze no kubikora ndaza neza mpita mparika imbere y'inzu yacu mu rugo papa ari hanze imbere y'urugo ari kubireba none ndavuga ati umusaza aramera nabi kabisa hari igiterane cyo iwacu ndavuga ati iki giterane kirangira ndi umuntu uzabona ibihano bikomeye ariko arampamagara arambwira ngo kiriya kintu wakoze ni kibi ni kosa kubera ko nari niteguye gukubitwa nababaye kuruta aho yari kunkubita ntiwumva burya iyo umuntu mukubise igihano ciwe gihwana na za nkoni bamukubise ntashobora kwijajinga kuko kera nawe wamurunduriyeho umujinya wose nawe aravuga ati okay that's it bihwanya na za nkoni nkubise that's all nico gituma bazavuga mu migani wacu akavuga ngo inkoni tizivura ingeso ivuna igufwa sibyo ibabaza umwana gusa ariko ntimukiza kuva uwo munsi kugeza amagingaye iryo kosa ntiryonyine sinshobora pe sinshobora kuko yanyeretse ijisho ringaye izo nakoze kuruta gutora inkoni akankubita umwana wino rero inkoni si ikintu ce ariko umubwiye ati uzi ikintu wakoze that's really bad kandi ukabivuga usa nk'uwatangaye gusa ukamubwira ati man what how can you do that that's bad urabizi ko biriya bifite consequences n'izi ukamwereka ingaruka zirimo ukamubwira ati nk'ubu ngubu gusuzugura umwarimu ku ishuri ukamutuka uzarisika ko uzaguma hano mu rugo abandi bazaje ku ishuri wowe uri ishuri wirirwa mu rugo how bored are you gonna be akumva ico kintu ni skandal ikomeye cyabiragiye muri dossier n'andi mashuri uzajyamo babibona kamwe tuzabura ishuri abandi bazuza biga bagende barangiza amashuri wowe ucana mu rugo bizakumerera nabi ariko you can change it you know change it just don't do it aragenda nawe agatekereza kabati nabase ko bibi bitari bibi koko kandi wenda yarategereje ngo uramukubita akabona n'umukubise wamubwije gusa amagambo y'ineza amweretse ingaruka biramujajinga kuruta kumukubita kuko iyo umukubise nawe arababara akarakara akumva ntakugomba respect ashobora no gukora ibirenze ashobora no gukora n'ibindi so urumva rero jewe ntekereza ko
community yacu tugomba guhindura. Yego. Icya mbere twegera abana, icya kabiri ntitubahanisha ibihano bibabaza, ahubwo tuba disciplining, tubahe discipline mu kubagayidinga mu byo bashobora gukora, kandi tubagarde bakiri bato. Yego. Tubereke inzira bakiri. Bibiliya izivuga ngo wereke umwana wawe inzira anyuramo akiri muto. Yego. Ngo azarinda asaza atarayivamo. Ni ukuvuga ngo inzira twereka abana. Buriya ubundi twagombye kuvuga ngo uko abana bameze, ku reflectinga uko tumeze. Nimba abana bagoranye, nuko gusa bitagaragara ko bagoranye muri cyane, ni twebwe indani muri twe. Apana hano inyuma hagaragara, kuko umuntu mukuru tiyogaragaza ko agoranye, ariko yogaragaza ko agoranye mu bana be bitewe nuko abana bameze. Je nkumva muzukuri ico cyafasha kubahana muri ubwo buryo, kutari ukubahana ko kubabaza, kubahana ko kubabwira ibyo bagomba gukora akabikora neza. Ikindi kandi cemewe hano ni ukubuza umwana icyo yakundaga gukora. Tuvuga umwana akunda kureba TV show imwe runaka, bose bazareba abana, kamubwira ati no kubera kiriya kintu wakoze kitari cyiza, ntayo uri burebe uyu munsi my friend, kandi ukabimubwira mu rurimi rwiza, amwereka ko nta burakari, ukamubwira ati inshuti yanje tugiye kureba family movie, ariko wowe you not gonna be part of it. Kubera iki papa? Kubera ko wakoze amakosa. Urasoma igitabo. Wowe munsi wowe genda fata amazi, ugotomera ikombe cy'amazi, ugenda kuryama, tuzavuga nejo kuko wakoze amakosa. Kubera ko wakabije. Wakabije. Ariko abandi turareba movie. Kumva ko misinze family movie. Abandi bose bagiye kureba. Abahungu banje bagira umunsi umwe. Baza muri chambre yacu. Yego. Yaje na mama. Tukarebera movie twese hamwe. Mu cyumba cyacu dufite TV room kuri main floor, tugira TV room hejuru yabo no mu cyumba cyacu irahari. Noneho hari umunsi tugira uwo munsi umwe twese tureba movie imwe hamwe, kandi bagashaka ngo bayirebere mu cyumba cyacu. Babikunda. Twese tukaryama abantu batandatu ku gitanda kimwe, tukareba movie twese hamwe kugeza hari gija kugera hagati, bamwe basinzira. Just kumva ko ari kumwe na papa na mama mu cyumba cyabo ko barareba movie. Biri cool. Ibaze noneho umubwiye ati uyu munsi ya family movie so turebera mu cyumba cyacu, wewe ntabwireba, uraja kuryama. Ntabwo yongera icyo kintu. Ico ni ikintu gituma avuga ati ngomba kwirinda ikintu cyose kizotuma bacu baja mu cyumba cya papa na mama, twebwe ntitugendeye cyangwa se njewe singende. Urumva ico ni igihano kinini kumva, igihano kinini rwose. N'utundi duto tumulimita privilege ziwe, ariko zitarimo inkoni, zitarimo kubabazwa cyane, zitarimo brutalite, zitarimo twarahanya abana twese. Ariko kandi ukugenda urera umwana hakavuka na mugenzi ugenda wiga isomo umunsi ku wundi, ukagenda umenya uburyo ubaganiriza. Kandi abana bino jewe nasanze baza banumva, barumva. Buriya abana bari bagoye n'abana biwacu, ariko abana bino barumva. Iyo umubwiye ikintu, umuhungu wanje tushobora kumusanga yarenze iyo limite n'amwaye no, kuko yarabyumvise ko buri mwaka azambaza ngo se how far this year I'm gonna go. Yatakiye bunyine kuko wujuje undi mwaka ushobora kuridinga back to this level. Naho ngaho ibyo rero birafashwa n'ukumva. Nuko ngo muri umuna wiwe nawe arabizi, atajanye na mukuru we afite n'abakalimite kiwe. Urabona nkajya kwa Lili ni wanje ni hafi cyane, ariko bajya babiri batoye bazaba bakatigare bakagera kwa Lili bagahindukira. Mukuru wabo yaba ari kumwe nabo bagaca inyuma y'amazu bakagaruka. So ni uburyo bwo kugenda dedicatinga, n'urugendo si ikintu wakora umunsi birigwa. Kandi natwe twebwe ababyeyi nitwe tukure kwiga byinshi kurusha abana cyane rwose, kugira tumenye uko tuba directinga, kuko iki gihugu tuzamo dukuze tutazi ururimi, tutazi n'imico ya hano, tukahabyarira. Wari ukwiriye kwiga uwo muco mbere y'uko umwana akura, kugira ngo atazamenya byinshi, umutanga imbere. Numara ururimi rwa hano aza ruvuga urwumva cyane, akora ibintu bya hano ubizi cyane, kugira ngo ubone uko umugarura. Yego.
kuba ngira ikibazo kinini cyane cy'uko abana bacu bakoresha indimi mbi z'ibitutsi zubahuka ariko ugasanga ababyeyi ntibumva icyo abana baba icyo bishatse kuvuga icyacu umwana ugasanga ni ibitangaza yego cyane rwose babivanye mu mashuri babivanye hirya no hino umubyeyi kandi umwana akabivugira aho ngaho rwose ariko umubyeyi ntamenye ibyaha umwana ahabwa ibyo ibyo rero ni twebwe ababyeyi dufite esheke kuruta abana tuba tuvuga ngo baratunaniye dufite esheke cyane kandi uwo hanze yabyumva akabigaya ariko wowe utaranamenye ko ari ikibazo ni byiza kwiyadaputa hano ni byiza ko twebwe ababyeyi tidushakira abana ko biyadaputa kuri twe twiyadapte kuri sisiteme ya hano kugira ngo abana biyadapte kuri twibarushe icyo ni ikindi tukarwane n'abana cyane ngo bavuge ururimi uvuga kugira ngo mukunde mwumvikane ahubwo bizobagora kurumenya cyane kuruta uko urubigisha byoroheje reka ngo urugero mu rugo iwacu ni urugero turamutse tuvuga ururimi rwacu tukaruvugishamo abana bararwumva cya mbere bakazorusubiza bakuze umwana iyo akumva mu rurimi rwawe ukaruvuga akaza arwumva mu matwi ariko akagusubiza tuvuge mu cyongereza cyangwa igifaransa tikiraba ikibazo ararwumva icya mbere faze ya mbere ni ukumva namara kumva uko umwana agenda akura amenya no kuvuga uzabyumva umwana wese iyo amaze kugera mu myaka 15 avuga ikinyarwanda cyangwa se ikinyamurenge ntumenye igihe yabimenye kubivuga kubera iki yabanje kumva no muri korari akaririmba ikinyarwanda twebwe rero uhita ushaka umwana yige kuvuga ikinyarwanda anakivuge akiri mutoya kugira ngo akure akivuga oya muhe process nawe yigendera twebwe urugero ruto rworoheje iminsi wamaze wumva icyongereza utazi kukivuga urayizi ugerageza kumva ukumva d'abord iyo wamaze kumva utangira gutinyuka no utangira gushakisha uko usubiza kuko kumva niko kwa mbere rero tukivuge gusa mu rugo nta na intention yo kugaragaza cyane ko twatwigisha abantu ariko rubu rurimi dukoresha iyo umwana umutuma uzumutuma ngo genda uzanire iki kintu akavuga ngo genda uzanire kino kintu umugenzi we akamubwira ngo uzi icyo yavuze igikombe genda uzanire igikombe akakivuga mu cyongereza akagenda akakiza sibyo kubera ko umugenzi we agisubiyemo mu rurimi yumva ahita afata rya zina ry'ikinyarwanda bamubwiye ntiyabyibagirwa ariko umubwiye ntacumve ukamukubita noneho mushubije inyuma avuga ati uru rurimi ntumva karukubitirwa ikibazo kinini rero muzukuri ibyo ni bimwe byo kwiyadaputa twebwe ku bana no kuri sisiteme hano kugira ngo umuntu ukuriye hano avukiye hano ururimi rwatangiye mu kanwa kiwe nirwo hayavuga noneho uramuziza urwo atigeze amenya atabayemo kandi tuza tunabatwara ngo wenda baratashe bagera iwacu barahatura banga kubibera hano nawe ari wewe muzukuri wakumva ko hari ikintu kinini icyo nasoreza wenda ni ikintu kijanye n'uburyo tureresha buriya umwana uregwa n'ababyeyi biwe kandi nta mubyeyi wanga umwana wiwe twese turabakunda cyane ariko kubera imiruho dufite ntiduperimeta kubona umwanya wo kurera umwana turamureresha tukamureresha uwundi mubyeyi mubi udafitiye impuhwe wa mwana umurera nabi uko ashoboye kose uwo ni uwuhe ni uyu nguyu nahise mukeka uyu ni umubyeyi mubi ipadi televiziyo device yose uzasingiriza umwana ngo kubera ko ubona uratasha urananiwe ukeneye gukora amasuku mu rugo no kuba nk'urepozeho gatoya noneho ugasingiriza umwana ngo nabe areba kuri telefone
nawe ube uruhuka cyangwa ube busy mu tuntu two mu rugo. Mu by'ukuri uyu mwana uramuhemukiye cyane rwose. Umwana uramuhemukiye kuko internet ni umubyeyi mubi. Umubyeyi mubi kabisa. Internet uzuyishura wewe ari bo wiyishura ariko ntizigira isoni zo kukwereka ibibi. Nibyo. Sibyo? Ibaze noneho wa mwana nibura we urarwana no kutanabibona. Uzi ubwenge ariko wa mwana we yabibonye afite amatsiko y'ibintu byose. Cyane rwose. Tekereza ko dukwiriye kutaba ababyeyi bareresha internet. Internet izatwicira abana, izaturerera nabi. Nimara kuba twicira tuzosanga imyaka twarushe dukora cyane taco twaramiye. Rero jewe nakwadvisinga ababyeyi twese, nza mbibona amatorero twe turabashumba, usanga abana mu rusengero bose bafite amatelefone, bari kuri cartoon, sometime kumva n'indirimbo babategera. Umwana nta volume ntaje mubwiye ko muri mu rusengero umubyeyi akamwihorera. Cartoon igasakuza no mu rusengero. Mu by'ukuri wowe wareresha uwo mwana iyo internet n'iyo cartoon mu nzu y'Imana no mu rugo iwawe n'ahandi hose mu public places, ahari hose habe no mu cyumba cy'umwana, kurahemukira umwana wawe. Ni byiza ngo wewe urebe umwana umurere wewe wenyine kuruta uko wamureresha internet. Nyirasenge w'umwana ntabwo ari telefone, na nyirakuru w'umwana si telefone. Ni ukuvuga ngo ni wewe nyirasenge, ni wewe nyirakuru, bana nawe mu buzima bwe bushoboka bwose kuruta kumutiza telefone yawe. Jewe rwose ico kintu kiza kimbabaza. Iyo mbonye abana, twebwe dufite abana batatu batabaye kuri telefone, ariko dufite kamwe gatoya ubu nyine kafite imyaka 2, ni nka kubona gatandukanye n'abana agakobwa. Hari ukuntu ubona nyine dushaka nko kugatetesha ugasanga rimwe na rimwe amuhaye telefone, ariko iyo ninjiye nawe arabizi, iyo ninjiye mu rugo akambona kandi wenda afite telefone ya nyirakuru cyangwa ya mama we, azahita yinzanira kugira abone ko yakoze ngo kubwira ati sorry bayimpaye none uraje so yifate. Mu by'ukuri tugerageze turere neza, twirerere, tube involved mu buzima bw'abana, tureke guha abana internet. Internet ifite igihe umuntu azayikoresha. Natwe abantu bakuru iri mu kutunanira, ikatujera ikadutwara umwanya wose. Ibaze noneho ubitangiye ari umwana, azayoba, azatakara, azabeshwa, kandi ibyo internet zamubwira kugira ngo uzabimukuremo bizagusaba byinshi kandi bikomeye udashoboye utabonera n'umwanya. Rero ni byiza ngo tugerageze turimita abana kuma n'abakoresha. Reka ntange wenda n'ikindi kijanye n'ibyo, hari ama device abana bokinaho ariko badakoresheje internet. Birahaba kandi birashoboka. Hariho amagame, utugame duto tw'abana bakina kuri izo ama iPad n'ibikina ama tablet, ariko adasaba internet, ataja kuri Google, ataja kuri YouTube ngo aje gusacinga ibintu n'ibiki. Rero mu by'ukuri nimba ubishaka uri umubyeyi, kandi nzi ko ababyeyi benshi batanafite n'ubumenyi buhagije bwo gukontorora cyangwa kumanipira device abana bahaye bakoresha. Hari umuhungu wanje w'imyaka 13 afite telefone. Jewe natunze telefone ndi mu myaka za 20 hafi 25 kugira ngo ntunge telefone. Natunze telefone niguriye njenye, urumva, ariko iwe afite telefone jewe namuguriye, urumva. Uwo muhungu nzamubwira ngo ikintu cyose uzureba cyose nzankibona, ubirebera kuri telefone yanje kuko biri connected. Nuvuga ngo nanje niyo mfashe ifoto arayibona ijana muri telefone ye. Turahuza ibintu byose, asevinza kantu asevinza niya textinze umuntu ndabibona ko textinze umuntu. Ahubwo abye bose yabagakoraga. So ico kintu rero at least ubwiriyo azayamabwira abagenzi be
akavuga ati guys if you take my phone don't do anything kuko papa azabona ibyo mpankora zose ku telefone. So urasanga rero ico naco ntitubishoboye ibyo ngibyo kubikora. Mu gihe rero tutabishoboye to limit internet ku bana, to limit rwose umwana ntakeneye telefone akiri mutoya, ntakeneye. Umwana wa hano nubwo batangiye gukura byibuze 14 15 cyangwa se niyo 13 ariko ushoboye kuba wa control ibintu. Je ngasaba rero ngo muzukuri abavyeyi tugerageze mu buryo bwose bushoboka kandi dushaka umwanya kubana n'abana, dukreye ama activité y'abana. Abana bacu nabo babe mu bikorwa nk'ivy'abandi, kuko umwana azagenda ku ishuri akabona abandi bana baba mu swimming, baba mu activité y'imipira ibiki, ariko iwaba mu rugo uwo muntu umunsi yagucitse agasohoka hanze kugaruka bizagorana. Rero tu investinge umwanya munini mu bana, twitange kabisa, gerageza. Bishop turagushimiye cyane rero. Nukuri tugerageje kubivugaho byose uko dushoboye, ukuramo arakuramo ibye, ubona aho yakoraga ikosa arahazamura ariko ukuntu abikosora. Uriya mwana warubaye nk'ikintu kinaniranye mu rugo, igisubizo barakibonye, ntabwo akubagana ahubwo ari byo ari kukubwira, arimo gusakuza hari ibintu ari kuvuga. So twizemo byinshi, nanjye nkuyemo ibyanjye n'undi akuyemo ibye. Asandi. Turagushimiye cyane ku mwanya wawe, ndibaza ko bitaba byoroshye hamwe n'itorero muyoboye, ariko mwatuboneye umwanya. Mane baho umugisha. Asandi. Turashimye. Natwe turashimye muzukuri kuko twabonye umwanya wo kwitaba ubutumire bwanyu kugira ngo tuganire n'abadukurikiye. Kandi ibi ngibi nubwo tubivuga natwe gutya, natwe tubyigamo cyane turiga buri munsi. Twese turiga buri munsi ubuzima bwo kurera umwana akazaba umuntu mukuru, tubyiga buri munsi. Ntabwo ndi umu expert, nta nubwo nzi kurera kurusha abandi, ariko naje buri munsi uko ngenda nunguka akantu kugerageza kugashira mu bikorwa uhereye iwanje mu rugo. Wenda ikindi naco ni imibanire yacu abavyeyi nayo igira impact ku bana. Ubwo ibyo bintu byose birimo kurera abana, ntitwarera tutararezwe kandi ntitwananirwa kwibumba twenyine njewe na madame ngo nitumara tubumba abana. Ku mwana niyumva ko twebwe ubwacu turyana, nawe bizamugora. Iyo si nabo kuyibamo bizamugora, no kuba muri ayo mashuri bizamugora. Azibwira ko ubuzima nyine ari ukuryana, ari ukurwana, ari ukugira yumve ko ari ukwidefendinga. Donc twige twese urugendo rwo kubaho no kubana no kurera kugira ngo aba bantu bazabe batwebweje. Abwirwa benshi akumva beneyo. Barakoze abadukurikiye. Turabashimiye abadukurikiye. Umugisha w'Imana ukomeze kubana nawe. Asante namwe. Murakoze cyane. Asante.